Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro cyacu hanurira umunsi wawe. Uyu munsi rero turagendera muri Zaburi ya 46 umurongo wa 10. Harimo amagambo y'ubutsinzi akomeye cyane tugenda twatora ku masaha uyu munsi. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo akuraho intambara kugeza ku mpera y'isi, avunagura imiheto, cyo ni cya kabiri. Cya gatatu, amacumu ayacamo kabiri. Icya kane, amagare ayatwikisha umuriro, Imana yacu ihimbazwe. Aya ni amagambo agaragaza amahoro kuri twebwe, ariko akagaragaza intambara mu nkambi y'abanzi bacu. Imana yacu ihimbazwe. Reka rero tubyature gihanuzi kuri uyu munsi. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndahamya ndashimangira ndahanurira uyu munsi. Uyu ni umunsi udasanzwe, Uwiteka yiyerekanye nk'Imana indwanirira. Wa munsi we uri umunsi Uwiteka ahagurutse agakora urugamba, akanesha umwanzi wanjye mukuru ari we Satani n'abamukorera. Uri umunsi Uwiteka ahagurutse agahagara mu buzima bwanjye agakuraho intambara. Ehe, wa munsi urumunsi Uwiteka nkweho intambara z'abantu. Wa munsi urumunsi Uwiteka nkweho intambara z'abadayimoni. Wa munsi urumunsi Uwiteka nkweho intambara z'abazimu. Wa munsi urumunsi Uwiteka nkweho intambara z'abakorera shitani mu maboko yabo yose. He, urumunsi Uwiteka ahagurutse ahagaze mu buzima bwanjye akankuraho intambara. Azikuye ku rugo rwanjye, azikuye ku buzima bwanjye, asohoye intambara, asibye intambara mu kazi kanjye, asibye intambara aho nkandagije ikirenge hose. Uyu munsi Uwiteka anyubatseho amahoro. Uyu munsi uri umunsi Uwiteka anyubatseho amahoro. Izina rya Yesu. Zaburi 46 umurongo wa 10. Haleluya. Uwiteka asibye intambara ku mazina yanjye kuva aho ndi kugera ku mpera y'isi. Uwiteka asibye intambara muhamagaro wanjye. Uwiteka asibye intambara mu rugo rwawe. Uwiteka asibye intambara umusozi ntuye. Uwiteka asibye intambara. He, oh haleluya. Zaburi 46 umurongo wa 10. Icya kabiri Uwiteka akoze kuri uyu munsi. Wa munsi uri umunsi Uwiteka avunaguye imiheto y'abagome. Yari yasamiye, yari iforewe kundasa gufora. Uri urumunsi Uwiteka avunaguye imiheto y'abagome mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Zaburi 46 umurongo wa 10. Urumunsi Uwiteka avunaguye amacumu aciyemo kabiri, acagaguye amacumu y'abantera y'abandwanya. Wa munsi urumunsi unzaniye umudendezi. Wa munsi urumunsi unzaniye ubutsinzi. Zaburi ya 46 umurongo wa 10. Wa munsi urumunsi Uwiteka arekuye umuriro agatwika amagare n'amafarashi by'ikuzimu. He, umuriri w'amagare n'amafarashi by'abadayimoni, umuriri w'amagare n'amafarashi by'ingabo za Satani mu moko ya zose, Uwiteka abikongoza umuriro, we abihinduye ivu. He, wa munsi urumunsi unzaniye ubuhamya bushya. Wa munsi urumunsi, oh haleluya, Uwiteka bibatsindira imbosha mu buzima bwanjye. Wa munsi we n'amasaha yawe ukasimbura. Urumunsi Uwiteka anyuzuza ibitwenge, ehe, akampa icyivugo hejuru y'abanzi bacye. Wa munsi we urumunsi udaha ubuzima bwawe, aho Uwiteka, oh haleluya, ampaye kwivugira hejuru y'imitwe y'abadayimoni. Ehehe, urumunsi Uwiteka ankuyeho urugamba akanyukaho amahoro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, amen.